uhora urwana n'umuntu buriya n'ubundi amaherezo aba ari ugupfa ahubwo icyemezo kiba gihari aho kugira ngo umuhore mu Rwanda wa wamuhunga yadutunguye nuko umugore yapfuye mbere noneho umugabo agakomeza babana mu nzu ategereje kugira ngo amanze agurishe ibiri mu nzu byose kugira ngo azamanze azapfa amaze kubirya. Ni imirambo ibiri y'umugabo n'umugore babanaga mu nzu. Aha ni mu karere ka Gasabo mu murenge wa Kinyinya mu kagari ka Gasharu mu mudugudu wa Gatare. Mu gitondo cya kare abaturanyi bo muri uyu muryango nibwo babyutse ngo bakabona amasazi ari gutuma ku madirishya ndetse n'inzugi, bityo ngo bakinjira mu nzu bagasanga uyu mugabo n'umugore bombi ngo bamaze kwitaba Imana. Bakeka ko umugabo ngo yaba yarishe umugore we kuri uyu wa kabiri w'icyumweru dushoje, ndetse nawe ngo agahita yiyahura ngo dore ko bari basanzwe n'ubundi bafitanye amakimbirane. Kwa kabiri, kwa gatatu, kwa kane, iyo minsi yose twaramubonaga no kwa gatanu ndumva twaramubonaga. Iyo uhora urwana n'umuntu buriya n'ubundi amaherezo aba ari ugupfa ahubwo icyemezo kiba gihari aho kugira ngo umuhore mu Rwanda wamuhunga kugira icyemezo cya mbere aho kugira ngo umuntu yice undi yareba ibishoboka aho kugira ngo wice umuntu wamubise ukagenda kuko nicyo cyemezo cyaba gisumba ibindi byemezo byose. Amakimbirane yabo ntabwo yarazwi. Babonaga ari abantu babayeho gutya nta kibazo gihari ahubwo ikibazo cyagaragaye ari uko bamaze abimenye mu gitondo aho umugore bamuhamagaye kwa kabiri yari ari kuri fone ubwo bigeze nka nimugoroba turahamagara ntibyakunda gutegereza wenda tugira ngo hari aho yaserukiye mu gitondo ngo twabimenye neza nkuko mubi cyane twatangiye kumva tugira ngo wenda hari inyamaswa yapfira aho ngaho kumbi ni uwo muntu muri bayitabye Imana. Kimbirane yari ahari umugore ntabwo yumvikana n'umugabo neza. Umugabo yakoraga muri Uganda atwara imodoka ubwo ngubwo yataha agasanga nyine ni ibibazo mu rugo n'abana ntabwo babagaye baragiye ku mashuri. Ubuntu byadutunguye ni uko umugore yapfuye mbere noneho umugabo agakomeza babana mu nzu ategereje kugira ngo amanze agurishe ibiri mu nzu byose kugira ngo azamanze azapfa amaze kubirya. Umurambo amahomoto ategereje kugira ngo ibyo ngibyo biri mu nzu bimanze byashira. Gusa aba baturage bavuga ko ngo ibi ngibi basigiye isomo rikomeye nk'uko babitangarije itangazamakuru. Kuvuga ngo amakimbirane yabayeho ubu twebwe twamaze kubibona mu ingamba. Amakimbirane nazajya abaho umuntu azajya yegera ubuyobozi abivuga hakiri kare kugira ngo ibintu bikemuke kare. Bafite amakimbirane ni ukujya babireka kuko muri iki gihe kwiyabura ntacyo bimaze. BTN TV yifuje kumenya icyo umurenge wa Kinyinya uvuga kuri iki kibazo, gusa ntibyadukundira. Ubwo umunyamakuru wa BTN TV yateguraga iyi nkuru imirambo y'aba bombi uko ari umugabo n'umugore ngo bari bamaze kuyishyingura. Uyu mugabo bikekwa ko yishe umugore we ngo bari bafitanye umwana umwe ngo dore ko n'ubundi uyu mugabo yaje yinjira uyu mugore ndetse kandi n'abatabaye ngo hari harimo abana bakuru ngo b'uyu mudamu. Ubwo BTN TV yavaga aha urwego rw'ubugenzacyaha ribu ndetse na polisi zari zikomeje iperereza ngo hamenyekane neza iki cyaba cyateye uru rupfu rw'umugabo n'umugore basanze mu nzu bose bamaze kwitaba Imana. Ngendi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Ubwo twaganiraga na bamwe muri aba bana badutangarije ko imbarutso yo guta amashuri kwabo ahanini ngo usanga ituruka ku babyeyi babo. Nuko tubwira ababyeyi ko badushyira mu ishuri bakatubwira ngo baraje babikurikirana tugategereza ntibadushyire ku ishuri. Ariko twebwe twashatse kujyayo twajya ku ishuri bakatwirukana batubaza ababyeyi. Inyungu yaje ubundi yagiyeyo batari bafunga baramwirukana bamubaza ababyeyi. Nanjye rero iki gihe mwe nashakaga kujya ku ishuri ariko kubera ababyeyi batabyemera ntabwo babikunda. Ibi kandi ababyeyi baba bana nabo usanga batabihakana dore ko bagaragaza ko ahanini ngo biterwa n'ikibazo cy'amikoro make. Nk'ubu nkanjye nihereyeho mfite abana bane. Mu bana bane mfite indya ari uko mvuye mu cyate kandi mbana n'ubumuga. Ikindi ari igihe njya guhinga icyate kikananira bikaba ngombwa ko ntaho. Ubwo icyo gihe nkakoze ni ngombwa kuburara. Urumva ikindi cya kabiri ntibiga. Urumva nase bafite se yaranaye ndibana mu ikode no kuba ni kode ni intambara. Urumva ntabwo biga pe sinjye kubesha batatu n'ibiga nibo bakuru mfite nta n'umwe wigurimo.
biterwa n'iki n'ubushobozi buke dufite hari ijya mu cyata akora ari igihumbi nago akigura uniforme y'ibihumbi bitandatu wakoreye igihumbi ngira ukuntu uzagura uniforme umwana yaburaye umuyobozi w'akarere ka Nyagatare wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage muri Katete Juliette nawe ntahakana ko iki kibazo gihari gusa arasobanura ingamba zafashwe mu guhangana nacyo ubwo rero nanone aho muvuga mu gace ka Barangazi na makuru twabonye ndetse dushirayo n'imbaraga ku buryo n'umukozi wa Nesa ushinzwe kugenzuza mu mashuri ufitanya n'itsinda ry'umurenge ndetse n'iry'akarere kureba ubwitabire mu mashuri aho turimo gufatanya n'urugo nkangurambaga duhereye ku rugo ku rugo mu isibo muri gahunda yamenya uyoboye aho dusaba mutwara sibo wese kumenya ese mu miryango mfite mpagarariye nyobora ingo hagati ya 15 na 20 hehe hari umwana utajya ku ishuri abo bana tugahuza n'urutonde rwavuye ku ishuri intonde ndetse twaragiye kuzibona mu mashuri y'abana bataraza ku buryo izi ntonde zirimo kumanuka kugira ngo tujye mu nteko dusome amazina y'aba baturage bari mutarimo y'aba babyeyi barangaye tubabwire ko abana bagomba kujyana abana ku ishuri ndetse tukabereka n'itegeko ribahana kuko hari igazeti yasohotse irimo ibihano byo guhana umubyeyi utashyize mu nshingano kwita ku mwana n'ubwo bukangurambaga rero tukomeza udafite ubushobozi burundu tukabibona tukamufasha kuko turahari nicyo tubereyeho ntabwo umwana yananirwa kwiga tubibona n'ababyeyi niwe ngo tubure ubufasha kuko dufite n'abafatanyabikorwa dukorana umunsi ku munsi guta amashuri kwa bamwe mu bana usanga ari ikibazo gihangayikishije dore ko ahanini y'aba bana batagiye ku ishuri usanga bagaragara mu bindi bikorwa bitandukanye bitari byiza Umuyange Jean Baptiste BTN TV mu karere ka Nyagatare Ni mu masaha y'isaa sita Nyamirambo by'umweru ko azwi mu marangi mu gice kitagikoreshwamo ibinyabiziga cyahariwe ubucuruzi bushingiye ku byo kurya no kunywa. Christian umusore utuye aha Nyamirambo avuga ko amafunguro ya buri munsi ayafatira aha mu marangi ngo ageranije naho ibiciro ku mafunguro bigeze mu mujyi wa Kigali asanga ngo Nyamirambo ariho hakiboneka amafunguro ya make. Hano Nyamirambo haba ibintu by'amafaranga makeya. Uko wameze kose ufite amafaranga yawe make cyane urarye eh ntabwo ari kimwe nuko wajya mu mugi ugasanga ufite ibihumbi byawe bibiri cyangwa icyatanu nturye hano ufite icyatanu hano ugomba kurya ukananywa ewa ibintu bikaba bimeze neza cyane gusa ntabwo nari ndasobanukirwa igituma ibintu byaho bihenduka cyane ariko njye nshishoje mbona se twavuga ko wenda abaho nta mazu mishyura ntaki Rudasingwa Samuel umugozi ukurikirana ibikorwa muri imwe muri restaurant zikorera ahazwi mu marangi ahamya ko amafaranga uko angana kose utaburamo icyo kurya uko batayasubiza inyuma ukuza ukuri ntabwo tugusubiza inyuma amafaranga yose waba ufite urarya kandi ukatameze neza biterwa nayo wazanye uko umeze kose guhera ku mafaranga 300 kuzamuka utaunezerewe biterwa no kubabuza kumeza nta amafaranga usubiza inyuma none nta kandi kantu k'umwihariko abantu benshi cyabatangaje ya umusaza cyangwa umukecuru wa mugabo adashobora guta guhushwa ni cya gikoma abantu benshi bumva ahangaha niwe by'umwihariko ahangaha muri nyumbani uwa umugabo uba ufite ubwaro cyangwa ntabwo ufite uraza ukamuha kandi nta cyose tucya nanga ko ahagaragara urabizi ko mu bihe byashize nta mugabo unywaga igikoma ariko just ahangaha baraza ari benshi cyane ushobora gusanga abagore abagabo nka batanu b'icyanga bazanye na famiye yabo umugabo ugasanga niyo utumye igikoma gusa abanyeshuri usanga twebwe n'umubare munini w'abakiriya bahoraho bahoraho ni bari abanyeshuri ba Kristo gusa nibo bahora buri munsi saa sita na nimwe nijoro baza gufata breakfast mbere y'uko bajya mu masomo bajya mu masomo ya mu gitondo baza gufata nka breakfast so lunch bakayifatira n'ibyanjye bakayifatira mbese usanga aha ngariho ha ubuzima bw'abantu bose ariho bwabohokeye aho baje bisanga
Icyayi, capati n'ibishyimbo ni amwe mafunguro yamenyekanye cyane kuva hambere aha mu Biryogo, ari ku isonga kuba ahendutse kandi afungurwa na benshi. Bamwe mu bakorera aha mu Biryogo mu Marange bavuga ko kuba ubucuruzi bwabegeranye bituma habamo irushanwa kudahanika ibiciro, bityo ko abakiriya bagana ahari ibihendutse. Aba bahakorera ubu bucuruzi biganjemo abuzukuru bava ku bisekuru n'ibisekuruza bikomoka i Nyamirambo, kandi ko nabo bakoze ubwo bucuruzi bwiganjemo icyayi na capati n'ibishyimbo. Jean-Vie Kamanzi, BTN TV, Umujyi wa Kigali.